Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro twiga ikinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa kabiri w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some. Ndabasuhuje abanyeshuri mwiga mu mwaka wa kabiri w'amashuri abanza. Twahaye ikaze nanone muri gahunda ya twiga ikinyarwanda kuri radiyo. Nitwa Josue Murengezi, nkaba ngarutse ngo dukomeze kwiga gusoma no kwandika ikinyarwanda. Muribuka ibihekane duheruka kwiga ubushize? Niba wibuka ibihekane twize mu isomo duheruka kwiga, bibwira umuntu muri kumwe cyangwa ubivuge mu ijwi riranguruye niba nta wundi muntu muri kumwe. Murakoze cyane. Duheruka kwiga ibihekane bibiri ari byo cya na rya. Tugiye kubivugira hamwe. Ndabanza mvuga igihekane cya mbere hanyuma namwe musubiremo. Twatangiye. Cya. Musubiremo cya. Mwongere cya. Ni byiza cyane. Mwibuka amagambo twiza ni igihekane cya. Ngaho nimuvuge mu ijwi riranguruye amagambo muza arimo igihekane cya. Murakoze cyane. Amwe mu magambo arimo igihekane cya ni icyuma, icyuzi, cyuzuzo n'ayandi. Igihekane cya kabiri twabonye ni rya. Ndabanza mvuga igihekane hanyuma namwe musubiremo. Twatangiye. Rya. Musubiremo rya. Mwongere rya. Ni byiza cyane. Muribuka amagambo twiza ni igihekane rya. Ngaho nimuvuge mu ijwi riranguruye amagambo muza ni igihekane rya. Murakoze cyane. Amwe mu magambo arimo igihekane rya ni iryinyo, umurya, umuryango n'ayandi. Uyu munsi turakomeza amasomo yacu kuri radiyo. Mu gihe abantu bakuru cyangwa abavandimwe banyu babari hafi bashobora kubafasha, murasabwa gutega amatwi mwitonze amabwiriza njya mbaha. Mbere y'uko dutangira, niba ko ufite ikaye cyangwa urupapuro n'ikaramu hafi yawe, wowe ubifite ni byiza cyane. Ntuve iruhande rwa radiyo dukomeze twige. Wowe utabifite, nguhaye akanya gato ko kujya kubishaka. Iyi ndirimbo ngiye kubashyiramo ntirangire mutaragaruka, si byo? Twige Ikinyarwanda. Babyeyi, inkuru tugiye gusomera abana muri iki kiganiro iboneka mu gitabo cy'umwarimu gikubiyemo inkuru zisomerwa abanyeshuri, kiri kuri murandasi ku rubuga rwa REB rwitwa e-learning.reb.rw. Niba ubasha kugikuraho, wakireba ukajya ku rupapuro rwa 16 n'urupapuro rwa 17 tukajyana. Niba kandi utabasha kugikuraho, ntugire ikibazo, urabasha gufasha umwana gukurikira isomo utagifite. Reka twumve aka karirimbo mu gihe mwitegura. Abanyeshuri, nizere ko mwese mwamaze kubona amakaye n'amakaramu cyangwa impapuro. Ngaho buri wese nafata ikaye n'ikaramu bye. Muriteguye? Byiza cyane. Ngaho reka dutangire. Uyu munsi ndabasomera inkuru. Turiga kandi gukoresha amagambo mashya mu nteruro no gusubiza ibibazo byo kumva umwandiko.
nkaba mbasaba rero gukurikira mwitonze inkuru nza kubasomera kugira ngo muze kubasha gusubiza ibibazo ku mwandiko. Muriteguye abanyeshuri mukunda kumva inkuru, ni byiza. Inkuru mbasomera uyu munsi yitwa Twese twidagadure. Abanyeshuri, none se mushingiye ku mutwe w'inkuru yacu Twese twidagadure, murakeka ko ari iki inkuru yacu iza kuvugaho? Byiza cyane. Nimuze kwibagirwa ibyo mwaketse inkuru iza kuvugaho, kuko tuza kubigarukaho nyuma yo gusoma inkuru yacu. Ngaho mwitegure dutangire. Twige Ikinyarwanda. Abanyeshuri, mbere y'uko mbasomera inkuru, mukurikire tubanze twiga amagambo biraza kubafasha kumva inkuru ndi bubasomere. Ijambo rya mbere ni kwimyoza. Abanyeshuri, dusubiremo twese. Kwimyoza. Twongere dusubiremo kwimyoza. None se abanyeshuri, muzi iki ijambo kwimyoza risobanura? Ijambo kwimyoza risobanura kwijujuta n'akababaro kenshi karimo umujinya. Reka nkoreshe iryo jambo mu nteruro. Si byiza kwimyoza abantu bakuru. Abanyeshuri, mushobora gukora indi nteruro irimo ijambo kwimyoza. Ngaho ni muyikore muyibwira umuntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane abanyeshuri. Ngaho mukurikire twiga ijambo rya kabiri. Ijambo rya kabiri ni kwigunga. Abanyeshuri, dusubiremo twese. Kwigunga. Twongere dusubiremo kwigunga. None se abanyeshuri, muzi iki ijambo kwigunga risobanura? Kwigunga bisobanura kujya ahantu uri wenyine ubabaye. Ngaho nimutega amatwi mbaho urugero rw'interuro ririmo ijambo kwigunga. Agahinda gatera kwigunga. Abanyeshuri, mushobora gukora indi interuro ririmo ijambo kwigunga? Ngaho nimuyikore muyibwire umuntu muri kumwe. Murakoze cyane. Ngaho mwitegure dutangire. Twese twidagadure. Kankindi afite imyaka 10. Yavukanye ubumuga bw'ukuguru. Ku ishuri iyo turi gukora imyitozo ngororamubiri, twambara imyambaro yabugenewe tugatangira gukina. Kankindi we agumana imyambaro y'ishuri agatangira kwimyoza. Abana, muribuka igisobanuro cy'ijambo kwimyoza? Kwimyoza bisobanura kwijujuta n'akababaro. Akifatira igitabo cy'inkuru, akajya kwigunga yitegereza amashusho. Abana, muribuka igisobanuro cy'ijambo kwigunga? Bisobanuye kuba ahantu wenyine. Umunsi umwe, mwarimu wacu witwa Myato yitegereje Kankindi yigunze ari kwirebera amashusho y'inkuru irimo inkende, inka, inkoko n'inyoni bivuze imyirongi bikina byishimye. Nuko Myato yumva Kankindi avuganye ikiniga ngo, mbega ukuntu gukinira hamwe n'abandi bishimisha. Ako kanya Myato aramwegera amubaza impamvu afite amaganya. Myato yabajije Kankindi impamvu adakina n'abandi bana kandi ari uburenganzira bwe. Kankindi aramusubiza ati, nifuza gukina n'abandi ariko nkagira ubwoba bwo kugwa cyangwa kuvunika. Ikibuga cyacu kirimo imyobo n'ibinogo, amabuye n'ibindi bishobora kungusha. Umwarimu Myato yumvise ibyo bisobanuro bya Kankindi, amusobanurira akamaro k'imikino n'imyidagaduro ku buzima. Yamubwiye ko gukina bituma imyenge y'uruhu rwacu ifunguka, igasohora imyanda iri mu mubiri, tukagira ubuzima buzira umuze. Yanamubwiye ko bifasha kwiga neza kandi ko kwidagadura bishimisha.
Nyato yahise yibaza imyanzuro yafata kugira ngo Kankindi nawe abashe gukina nk'abandi. Ako kanya Myato yahamagaye umunyeshuri witwa Mukamyi amusaba kuduhamagara twese. Tumaze kuhagera umwarimu adushyira mu matsinda abiri, abwira Mukamyi ko ayobora itsinda rimwe na Kankindi akayobora irindi. Yatubwiye ko tugiye gukora amarushanwa yo gutunganya neza ikibuga. Yadusabye ko amabuye tuyarunda hamwe, imyobo n'ibinogo tukabisiba. Nuko Myato atubwira ko itsinda riza kuba irya mbere arihemba imyembe yo mu busitani bw'ishuri. Twakoze ibyo mwarimu Myato yatubwiye vuba vuba. Twarangije itsinda ryayobowe na Kankindi ari irya mbere kuko ryari ryarushije irya Mukamyi gukora ikirundo kinini. Ikibuga cyacu twari twagisukuye, kiringaniye, nta mabuye cyangwa imyobo birangwamo. Nuko umwarimu Myato arishima, aduhemba twese imyembe. Twarishimye cyane duterura Kankindi turamuririmbira tunamukomera amashyi y'urufaya. Kuva ubwo Kankindi ntiyongeye kwigunga. Yatangiye gukina, kwidagadura no gusabana n'abandi. Turimo gukurikira isomo ry'Ikinyarwanda rigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa kabiri. Abanyeshuri, noneho ngiye kubasomera inkuru ntahagarara. Mutega amatwi kugira ngo mushobore gusubiza ibibazo mbabaza inkuru irangiye. Twese twidagadure. Kankindi afite imyaka 10. Yavukanye ubumuga bwo kuguru. Ku ishuri iyo turi gukora imyitozo ngororamubiri, kwambara imyambaro yabugenewe tugatangira gukina. Kankindi we agumana imyambaro y'ishuri agatangira kwimyoza. Akifatira igitabo cy'inkuru akajya kwigunga yitegereza amashusho. Umunsi umwe mwarimu wacu witwa Myato yitegereje Kankindi yigunze ari kwirebera amashusho y'inkuru irimo inkende, inka, inkoko n'inyoni bivuze imyirongi bikina byishimye. Nuko Myato yumva Kankindi avuganye ikiniga ngo, mbega ukuntu gukinira hamwe n'abandi bishimisha. Ako kanya Myato aramwegera amubaza impamvu afite amaganya. Myato yabajije Kankindi impamvu adakina n'abandi bana kandi ari uburenganzira bwe. Kankindi aramusubiza ati, nifuza gukina n'abandi ariko nkagira ubwoba bwo kugwa cyangwa kuvunika. Ikibuga cyacu kirimo imyobo n'ibinogo, amabuye n'ibindi bishobora kungusha. Umwarimu Myato yumvise ibyo bisobanuro bya Kankindi amusobanurira akamaro k'imikino n'imyidagaduro ku buzima. Yamubwiye ko gukina bituma imyenge y'uruhu rwacu ifunguka, igasohora imyanda iri mu mubiri, tukagira ubuzima buzira umuze. Yanamubwiye ko bifasha kwiga neza kandi ko kwidagadura bishimisha. Myato yahise yibaza imyanzuro yafata kugira ngo Kankindi nawe abashe gukina nk'abandi. Ako kanya Myato yahamagaye umunyeshuri witwa Mukamyi amusaba kuduhamagara twese. Tumaze kuhagera umwarimu adushyira mu matsinda abiri, abwira Mukamyi ko ayobora itsinda rimwe na Kankindi akayobora irindi. Yatubwiye ko tugiye gukora amarushanwa yo gutunganya neza ikibuga. Yadusabye ko amabuye tuyarunda hamwe, imyobo n'ibinogo tukabisiba. Nuko Myato atubwira ko itsinda riza kuba irya mbere arihemba imyembe yo mu busitani bw'ishuri. Twakoze ibyo mwarimu Myato yatubwiye vuba vuba. Twarangije itsinda ryayobowe na Kankindi ari irya mbere kuko ryari ryarushije irya Mukamyi gukora ikirundo kinini. Ikibuga cyacu twari twagisukuye, kiringaniye, nta mabuye cyangwa imyobo birangwamo. Nuko umwarimu Myato arishima, aduhemba twese imyembe. Twarishimye cyane duterura Kankindi turamuririmbira tunamukomera amashyi y'urufaya. Kuva ubwo Kankindi ntiyongeye kwigunga. Yatangiye gukina, kwidagadura no gusabana n'abandi. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Bana mubikunde mukiri bato. Dusomere ku ishuri. Abanyeshuri, inkuru mbasomeye yabashimishije. Muribuka ko hari ibyo mwari mwatekereje inkuru iza kuvugaho mbere y'uko dutangira gusoma, sibyo? None si ibyo mwari mwatekereje, mwasanze bihura n'ibyo twasomye mu nkuru. Reka turebe niba twumvise neza uko byagenze mu nkuru twasomye. Turasubiza ibibazo byo kumva umwandiko. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo, mu nkuru ninde wari ufite ubumuga?
Mutega amatwi nyibasubiriremo. Mu nkuru ninde wari ufite ubumuga? Niba wibuka igisubizo ngaho kibwira umuntu muri kumwe. Ni byiza. Ndizera ko mwese mwabonye igisubizo nyacyo. Igisubizo nyacyo nuko mu nkuru kankindi ni wari ufite ubumuga. Ikibazo cya kabiri kirabaza ngo ni iyihe mpamvu yabuzaga kankindi gukina n'abandi? Mutega amatwi nkibasubiriremo. Ni iyihe mpamvu yabuzaga kankindi gukina n'abandi? Niba wibuka igisubizo ngaho kibwira umuntu muri kumwe. Nibyiza. Ndizera ko mwese mwamenye igisubizo nyacyo. Igisubizo nyacyo ni kankindi yifuzaga gukina n'abandi ariko akagira ubwoba bwo kugwa cyangwa kuvunika. Mutega amatwi imbabazi ikibazo cya gatatu. Umwarimu Myato yasobanuriye kankindi ko imikino ifite akahe kamaro. Mutega amatwi nongere nyisubiremo. Umwarimu Myato yasobanuriye kankindi ko imikino ifite akahe kamaro. Byiza cyane. Yamubwiye ko gukina bituma imyenge y'uruhu rwacu ifunguka, igasohora imyanda iri mu mubiri, tukagira ubuzima buzira umuze. Yanamubwiye ko bifasha kwiga neza, kandi ko kwidagadura bishimisha. Ubonye umwana wigunze kubera ko afite ubumuga, wamugira iyihe nama? Mutega amatwi nongere nyisubiremo. Ubonye umwana wigunze kubera ko afite ubumuga, wamugira iyihe nama? Bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe. Byiza cyane. Namugira inama yo gukina, ariko agakinira ahantu heza hatatuma avunika. Abanyeshuri, ni irihe somo mwakuye mu nkuru twize uyu munsi? Mu nkuru twizemo ko ari byiza ko abana bakina. Twabonye ariko ko ari ngombwa ko abana bakinira ahantu hatatuma bakomereka. Niba wishimye nkanjye ko mama si. Niba wishimye nkanjye ko mama si. Niba wishimye nkanjye. Niba wishimye nkanjye. Niba wishimye nkanjye ko mama si. Niba urakaye kubita ikirenge. Abanyeshuri, byanshimishije cyane uyu munsi kubasomera inkuru twese twidagadura. Nabyishimiye namwe. Ni byiza cyane. Dutega amatwi umukoro. Iyi nkuru mukomeze kuyibwira abo mubana mu rugo ndetse n'iki twigisha. Mukomeze kandi musome izindi nkuru mu bitabo byanyu ndetse n'ibindi bitabo ushobora kubona mu rugo iwanyu. Mwibuka ko gukaraba intoki kenshi mukoresheje amazi meza n'isabune ari bwo buryo bwo kwirinda icyorezo cya coronavirus. Mugume mu rugo kandi mukaraba intoki buri gihe. Twirinde coronavirus. Ababyeyi namwe, turabakangurira gukomeza gushishikariza abana banyu kwitabira iki kiganiro no kubafasha mu gihe barimo kugikurikira. Mwakoze cyane kwigana natwe. Nimumfashe dushimire UNICEF n'urubuga rwa YouTube rwitwa Abana Twige. Batwemereye gukoresha indirimbo nziza mwumvishe muri iki kiganiro. Babyeyi, iri somo ry'Ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning.reb.rw cyangwa kuri YouTube channel yitwa Reb e-learning no kuri YouTube channel yitwa USAID Somumenye. Kwiga Ikinyarwanda.
Iki cyari ikiganiro twiga ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID mumenye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some.